Mwaramutse neza, abandi muraho. Uwiteka nabarebe neza, abishimire. Muri iki gitondo nje kuganira na bakuru banjye, nje kuganira na barumuna banjye bafite abana babyaye ariko bakaba batabana. Mu isomo ritambutse navuganye na bashiki banjye, naganiriye na bashiki banjye, mbagira inama y'uko uko byagenda kose hari ibyo bashobora kwirengagiza byo mu buzima bwabo, intambara barwanye, uburyo babanye n'abagabo babo cyangwa se inshuti zabo, ariko bikaba byararangiye abana banyu ari mwebwe mu bafite base. Bamwe hari ibitekerezo nakiriye bivuga yuko baba baranabanze, hari n'ababa batarabanze, hari n'ababa batanabazi. Ariko uko byagenda kose nabagiriye inama y'uko bagomba kurwana intambara yo kumenyesha abana iwabo, bakarerwa muri gakondo yabo, kugira ngo batazaba mu isi batazwi. Kuko niba mubizi neza, twese iyo tugiye gufata ibyangombwa, iyo tugiye ahantu hatandukanye, hari ubwo batubaza ngo: "Muri bene nde? Uri mwene nde?" Ukivuga, ndetse ukanavuga na sogokuru wawe. Bivuga ko rero iwabo w'umuntu, gakondo y'umuntu, ni ahantu hakomeye cyane. Ariyo mpamvu umwana atagomba kuvutswa ayo mahirwe yo kuba ahazi. Nje rero kuganira noneho na bakuru banjye, nje kuganira kandi na barumuna banjye. Hari bakuru banjye, hakaba na barumuna banjye mu muryango mugari bateye inda abana barabanga, izo nda barazihakana mu buryo bugiye butandukanye. Ntabwo nzi impamvu bazihakanye, ahari wenda n'abo ni inshuti zabo cyangwa se n'uburyo byanyuzemo, ntabwo mbizi. Ariko icyo nzi ni uko hari abahakanye abana, hari abateye inda barazanga mu buryo bugiye butandukanye, hari n'abandi batewe inda ariko inda bakagenda bakazishyira ku batarazibateye mu nzira zigiye zitandukanye. Hari noneho n'abandi nabo bari bafite abagore cyangwa se bari bafite abagore, barangiza bakajya kubyarana n'abandi bagore, abo bana bakaba batazwi. Cyokora wenda ise aramuzi na nyina aramuzi, ariko mu muryango mugari abo bana basa nkaho batazwi, bazwi na se bakamenywa na nyina gusa. Abo bana ntibazi barumuna babo, abo bana ntibazi bashiki babo, abo bana ntibazi basaza babo, eh? Abo bana ntibazi babyara babo. Urumva ko harimo ikibazo. Nyamara aho bagenda bakeneye kumenya bene wabo, ndetse n'iyo bamaze gukura baba bakeneye izindi nshuti bazagira, abasheri, bakazagira abagore, bakazagira abagabo, bakazabyara. Mu rwego rwo kwirinda rero ko abana bacu bazabyarana cyangwa se bazabana na basaza babo cyangwa se bashiki babo, igihe kirageze kugira ngo bakuru banjye namwe barumuna banjye, niba uzi neza yuko ufite umwana wawe utari mu gituza cyawe, utarererwa ku birenge byawe, udakurira ku birenge byawe, wa wundi utekereza ukavuga ngo aramutse amenyekanye ko hari amahoro yabura, ni ukuvuga ngo kuba uzi neza yuko umwana wawe ari hanze biguhagarika umutima, eh? Kuba uzi neza yuko aramutse amenyekanye ko hari ibibazo byavuka, nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi rero emera wikorere uwo musaraba uremereye, uwo mwana ugende umutarure. Barumuna banjye, bakuru banjye, nimugende mutarure abana mwabyaye, bakurire ku birenge byanyu, bamenye impumeko yanyu, bamenye imitekerereze yanyu, bamenye icyerekezo cy'umuryango, bamenye indangagaciro z'umuryango, bamenye amahame, bamenye umuryango ni iki, bamenye igisekuru cyabo, eh? Bamenye icyo bagomba gukora, bazaba abagabo, bazaba abagore, bazubaka imiryango ihamye. Reka kurerera umwana wawe mu bwoba, reka kurera umwana wawe mu bwihisho, eh? Kubera yuko nawe ntibishobora kuguha amahoro uzi neza yuko umwana wawe atari iruhande rwawe, ubizi neza yuko igihe azamenyekana yuko hari ikibazo kizavuka. Nyamara nagira ngo nkubwire ngo aba bana bafite ubugome, bagenda biyahura mu biyobyabwenge, bari mu mihanda bagenda, ni abanyu, ni abacu. Mubataruye, ikibazo cy'abana mu muhanda cyakemuka, ikibazo cy'abakoresha ibiyobyabwenge cyakemuka, cyaba kirangiye, ikibazo cy'uburayi, ikibazo cy'iki cyakemuka. Kubera iki? Abana batakaje cyangwa se babuze amahirwe yo kugira umugabo bakuriraho, umugabo muzima bakuriraho, ubaha icyerekezo. Kubera kwirwanaho, kubera yuko nta nibo ubwabo birwanaho, baba muri bo bahisemo inzira ya bugufi babona bashobora kuba babasha kubaho. Noneho twarangiza natwe. Tukabashinja ngo babaye indaya, babaye abasinzi, babaye abajura, babaye abagome. Ibyo bibazo byose tugenda duhura nabyo mu muryango ni ukubera yuko hari ba papa birengagije inshingano, bakanga abana. Ese ubu wowe biguteye ishema kumva umwana wavuga ngo "Data yaranyanze"? Kumva umwana avuga ngo "Ntabwo nzi data kandi uhari, ntabwo nzi data wacu kandi uhari, ntabwo nzi masenge kandi uhari"? Ngaho noneho batekereze, bamaze gukura, bararambagijwe cyangwa se bararambagije, bubatse urugo. Bazubaka urugo bashingiye ku nama zande? Ninde babonye yubatse? Nta mama babonye yubatse ngo avuge ngo "Umugabo, umugore yubaha umugabo gutya, umugabo afata umugore gutya, amugurira umwenda gutya, amuhahira gutya, amwishyurira gutya, umuntu yigisha umwana gutya." Abo bana ntabwo bize, abo bana ntabwo biga, baratawe. Niba rero dushaka kuramira umuryango mu gihe kizaza, tukagira umuryango muzima urimo amahoro, urimo ubumwe n'ibyishimo, gatanya zigahagarara, abantu bakabana neza, izo mpfu zo mu miryango ngo umugabo yishe umugore, ngo umugore yishe umugabo, ngo umugabo yishe umugore n'abana, ibyo bintu kugira ngo bizabashe gucika, ni uko bagabo muri buze gufata icyemezo mukajya gutarura abana banyu mwabyaye, bagakurira ku birenge byanyu. Niba muri inyangamugayo, nimubigaragaze, mugende muzane abana banyu. Niba ari amakosa mwakoze, nimuyemere, mugende muzane abo bana banyu bakurire ku birenge byanyu, umuryango wanyu bamenye, umuryango wa nyina bamumenye, bamenye ba nyirarume, bamenye ba nyina wabo, bamenye ba se wabo, bamenye ba nyirasenge, bamenye ba nyirakuru niba bahari aho bikiri, bamenye babyara babo, bamenye bakuru babo bo mu miryango migari. Abana bakuru bafite amarangamutima mazima, tube twizeye yuko tuzabona abaganga bazima, tuzabona abarimu bazima, tuzabona abasirikare bazima, tuzabona abayobozi bazima, tuzabona abacuruzi bazima, tuzabona abashoferi bazima, tuzabona abatekinisiye bazima, tuzabona ababyeyi. Icyo gihe tuzaba dufite ababyeyi. Nibitagenda gutyo rero, bagabo mugakomeza kwirengagiza abana banyu, bagakomeza gukurira mu muhanda, bagakomeza kujya mu biyobyabwenge, gereza zirabarya, barabafunga, barahera mu magereza. Kandi namwe muzajya muvuga ngo "Umwana wanjye ngo arafunze", ngo "Mfite umwana ufunze", ngo "Mfite umwana uri aha ngaha", ukagira ngo icyo ni icyubahiro. Nta cyubahiro kirimo. Mugabo rero, mukuru wanjye, murumuna wanjye, uko nabwiraga bashiki banjye, namwe niko mbabwiye, sibyo? Abo bagore mwateye inda, mwibatererana, mwibatera agahinda ngo bitume bareresha abana banyu agahinda. Ikindi kandi, kuvuga ngo nimubatarure, ntabwo ndimo kuvuga ngo murabaca kuri ba nyina. Umwana afite uburenganzira 100% kuri nyina no kuri se. Niba bari gukurira ku birenge byanyu, wenda hatari amahirwe y'uko muzabana nk'umugabo n'umugore mu rugo ngo mukomeze, niba bitazashoboka, ariko umwana afite uburenganzira bwo kugera kuri papa agateta, kugera kuri mama agateta. Hari n'ikibazo numvishe kivuga ngo ba mukase. Icyo kibazo cya ba mukase b'abantu gikomoka ku buryo nabo ubwabo barezwe. Niba atarigeze yitabwaho, niba hari ukuntu yafashwe nabi, hari igihe atazagira umutima wa kimuntu wo kwita ku bana. Ariko niba muri twebwe harimo imitekerereze yo kuvuga ngo dufate umwana wese nk'uwacu, kuko ari we Rwanda rwiza rw'ejo, niwe mubyeyi w'ejo, niwe muyobozi, nibyo byiringiro by'igihugu cy'ejo, reka twese tugire umutima wo kurera umwana, kuko bajya bavuga ngo "Uwimye umwana aba yimye umutware". Natwe twahoze turi abana, ariko abataraduhaye agaciro uyu munsi noneho bashobora kugenza gute kuduha agaciro? Ndagira ngo mbabwire iki kintu: aba bana murimo kwanga kwitaho, aba bana barimo gukurira mu muhanda, aba bana mwataye, aba bana bafite agahinda, aba bana mureba, aba ngaba ndimo kuvuga mwabyaye hamwe mutabakeneye, bikitwa amazina ngo bavuka badakeneye, bavuka batateganijwe, bakitwa ibinyendaro, bakitwa ibiki, bakaba bameze nk'uducurama. Iyo bageze mu bandi bana, bari kumwe n'abahasi, agahinda karabica. Iyo bari kumwe na ba nyina, agahinda karabica. Ubu uyu munsi hari abana bafite ba nyirakuru bakabita ba nyina, hari abana bafite ba sekuru bita ba se. Ibyo byose ni ipfunwe ku bababyaye. Nagira ngo mbabwire ngo aba bana nibamara gutera imbere, Imana ibagiriye neza bakazamuka, muzashaka ko babakamira ku mata, babakamira amata ku nka mutigeze mubigisha uko zitungwa cyangwa se zororwa, uko muzashaka nibamara kwigirira amafaranga, muzashaka ko babafasha, babavuze, babagaburire, babambike, babakemure ibibazo byabananiye, kandi mwebwe nta kibazo cyanyu mwigize, nta kibazo cyabo mwigize mwitaho. Aba bana igihe cyo gushyingirwa rero nicyagera, muzashaka kwambara ingofero z'icyubahiro ngo mwarareze, ngo muri ba papa, kandi mutarigeze mubitaho. Ngira ngo iki kintu ndimo kuvuga, umunsi umwana wawe azaba agiye kubaka urugo, agatangira gukodesha umubyeyi kandi uhari. agashaka umuntu wagusimbura kandi uhari. Wowe mubyeyi, wowe mama, ugashaka umugabo uzahagarara iruhande rwawe kandi ahari. Nibwo muzamenya agaciro k'icyo ndimo kuvuga uyu munsi. Rero kugira ngo dukemure ibibazo mbere y'uko bitugeraho, reka dutarure abana twabyaye bakurire ku birenge byacu, dutegure umuryango mwiza, umuryango uhuje, umuryango utuje kandi wishimye wo mu gihe kizaza, ari rwo Rwanda rwiza dutegereje. Kandi bigomba gukorwa nonaha, kuko nta kindi gihe cyiza gihari wavuga ngo kizashoboka cyaruta nonaha. Ndabizi biragoye rero, bishobora kubagora, ariko twisunze Imana yo nyiri umuryango, iyo yaturemye twese, ibintu byose birashoboka. Imana rero ibashoboze, Imana ibahe umugisha. Ufite ikibazo yaza kumbaza, nta kibazo. Imana ibahe umugisha.